Nta kintu cyiza kibaho nko gutsinda Rayon Sport. Ibyo bintu biraryoha. Ni ukuvuga ngo ikipe ya mbere iryohera gutsinda ni Kiyovu. Iyo waranayica. Iraryohera ku buryo Use Kiyovu mufiki wa mugani. Ibyo twapfuye ibyo ndabibaza ubwira, niba ushaka ndabibabwira. Turabigeraho. Nkaryoherwa no gutsinda Rayon Sport. Buriya kubona bariya bafana barira, nta kuntu bisa. Oya. Biraryohera. I'm not a sadist, ndashaka abantu babyumve. Ariko uzi kubona abantu bagenda bavuga amagambo, bashaka uwo babishyiraho, bamanuka, ibyo bintu Uvuga ati ni njye wabikoze. Ibyo bintu wicara n'ahantu ukajya wicara ukavuga ati voilà. Kuko nawe ukunze Gasogi yawe. Ikindi cya kabiri, buriya nta match nziza ibaho gutsinda nka APR, nubwo bitadukundira. Ariko niba hari ikintu cya mbere kiri bundyohere muri uno mwaka, ni ugutsinda APR. Kandi ubu ngubu nta rwitwazo, imaze gukubita Rayon Sport bine, ifite abakinnyi beza. Bose. Buriya akamubwiza ukuri, uwavuga ko APR idafite abakinnyi beza, uwo muntu yaba afite ikibazo. Ifite abakinnyi beza, ifite banc de touche ya mbere. Kuko hari igihe ubushize narasetse bakina na Rayon Sport, mbona Rayon Sport irimo irahagurutsa abakinnyi bamwe ntavuze amazina kugira ngo nabicira deal, mbona iyo bawe ukareba APR banc de touche yayo ukavuga uti iyi kipe irapfa. Urumva? Ni nko kubona Al Hilal ihagurutsa abantu bayo. Ubwo ibyo bikipe bitatu, Kiyovu, Rayon na APR. Na Al Hilal yaraducitse buriya, umukino waduhindukiyeho mu minota 6 kubera qualité bafite. Retour urayishaka. Ariko retour ndayiguguna.